Ibihe byiza kuri wowe wakoze subscribe kuri Kasuku Media TV. Uyu ni wa muhungu w'Abanyarwanda Jay Squeezer, wa mipanga icyogere mu nkuba, umwami w'abagore. Banyarwanda, Banyarwandakazi, mbanje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana Nyagasani gukomeza kubana namwe aho muherereye hose. Magingo aya ngaya amakuru amaze kungeraho ubu tuvugana avuga yuko uwitwa Nkundineza Jean Paul, kuri ubu ngubu abahungu benshi cyane bagiye kumufata imageragere aho yari afungiye. Ayo ni amakuru nkesha umuvandimwe bagiye banakorana ku gitangazamakuru cyitwa 3D TV. Uwo nta wundi ni uwitwa Muvunyi Joseph. Rwose amakuru yamaze kuyatangaza ndetse anayashyira hanze. Navuga ni nanjye rwose ntago ndi buze kuza gutangwa, reka mbahereze amakuru agishyushye kugira ngo mutaza kuza gutangwa n'amakuru. Ayo ni amakuru rero ari i Nyarugenge, ndetse abantu bakomezaga kugenda bambaza batese Jay Squeezer wa mipangu, Nyarugenge wayibonye gute ko wamaze kuhasesekara? Ibintu ni bombastic. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu ibintu ni fresh cyane. Urumva turimo tugenda twakira n'amakuru y'uko bamwe mu banyamakuru bagenzi bacu barimo baragenda bataha, bava hakurya. Abantu baragiye bahita ngo ni Madrid. Ni ukuvuga ngo Madrid ni umujyi wa Espagne, ariko noneho impamvu bavuga ko ngo ari Madrid, hariya nyine hakurya hariya Mageragere, ngo ni ukubera ko ibyishimo bihabera, cyangwa se abantu barimo imbere mw'ikambere, ibyishimo bahagirira, bahise bavuga ati aha ngaha rwose ni Madrid neza neza, no mu mujyi wa Espagne, kubera ngo ibyishimo bihabera. Hari izindi gereza umuntu ageramo ukajya wibaza niba wenda ari Guantanamo bagushyizemo, cyangwa se wenda niba ari Gehinomu wagezemo, ariko noneho ngo Madrid ho rwose ni ibyishimo gusa gusa. Uzarebe n'abantu bavayo ukuntu baba bameze. Ngira ngo wenda n'abantu bari basanzwe babona uwitwa Nkundineza Jean Paul ubwo yajyaga ajya kuri za parike n'ibiki, babonaga ko rwose itoto rikiri ryose kandi nta n'icyo yabaye. Ugeze nko muri gereza z'abaturanyi hakurya aho ngaho ngo urebe ukuntu abantu baba barimo baba bameze ndetse n'uburyo baba bataka, ibyo biba ari ibibazo. Uretse ko wenda nyine gereza ari gereza, nta wenda wavuga ngo niho wifuje kujya gutura, ariko n'ubundi gereza ziratandukanye. So amakuru yari ayo ngayo. Witwa Nkundineza Jean Paul kuri ubu ngubu birimo biragenda bivugwa yuko agiye gutaha agasubira mu buzima busanzwe. Ngaya nguko rero, ayo niyo makuru magingo aya ngaya ngewe nabasha kuba nabagezaho.